inkono ihira ikibatsi ntihira ikibariro. Banyarwanda kazi, Banyarwanda namwe inshuti z'u Rwanda, namwe mwese abakurikirana iby'iwacu, ndabaramukije. Muri kumwe na Padiri Atanazi Mutarambirwa. Baramukije mbifuriza amahoro y'Imana, kandi muzagire Noheli nziza n'umwaka mushya muhire w'2018. Nyuma y'iminsi mike ntaheruka kubaganiriza mu bintu binyuranye biba binshishikaje binanteye inkeke, nabashije kumva benshi muri mwe bantashya bambwira ko dusangiye uburyo bwo kubona ibintu, n'abandi bambaza gusa impamvu ntaheruka kugira icyo mbatangariza. Muri make nagize gahunda zimfatira, sinakunda kubona igihe, ariko harimo n'uburyo bwanjye bwo kwiha nyine igihe gihagije nzirikana ngo ntazagwa muri wa mutego ntakunda, aho abantu bazavuga ngo tuzi gusa kuvuga amagambo meza ugasanga nta bikorwa bifatika tugeraho. Ubu rero niba ngarutse nuko maze kubona nibura inzira zirenze ebyiri twashoramo ubushake, maze tukagera ku bikorwa nyabyo bihamye kandi bihamya intego yo guhemuza Paul Kagame na FPR, maze igihugu cyacu kikava ibuzimu, hamwe Abanyarwanda bahora baboroga baririra babo bapfuye, n'abandi bapfa buri kanya, abandi bafungwa, abandi bahunga, maze kikagaruka ibuntu mu mahoro, kuko nkuko twayabyinaga kera mu busabane, nubwo wenda nabwo bitari shyashya kuko nta byera ngote. Ntagire unyumva nabi ngo yibwire ko nje guhinyura cyangwa gusuzugura ibyo abandi barimo gukora, ahubwo ndashaka ko twabyongera tukanabisozera. Nayo mpamvu iki kiganiro nahisemo kugiha umutwe ugira uti inkono ihira ikibatsi ntihira ikibariro. Mbere yo gukomeza ariko reka ngaruke inyuma gato. Gusa sinshaka gutinda cyane mu byahise, kuko ari ikintu akenshi kidukerereza, kuko kumenya amateka burya atari uguhora uyasubiramo bikageza naho ubura umwanya wo gutunganya ibihe by'ubu ndetse no guhangana n'ibyejo hazaza. Ahubwo ngewe ndifuza kubwira bamwe mu bavuga ngo kubera ko kera habayeho ibintu bibi ngo n'ubu byabaho, maze bakemera ibyo babonye byose, bakarengera Kagame mu kinyoma cye ndetse bakanamushyigikira mu bugome bwe igihe cyose batabwamagana, ngo baharanire ko u Rwanda rwaba igihugu cyiza, hari ubutegetsi buhamye bwubahiriza uburenganzira bwose bw'abantu. Uyu mugani ndawucira Kagame kandi kuko niwe mbere na mbere mu munaniro n'ubwo bafite, ahora yibaza uko azarangiza igihe n'uburyo azava ku butegetsi n'abazamukuraho, dore ko adateze kuzaburekura ku bwende bwe. Ariko ndanaboneraho mbwire abihuta cyane ko ntacyo bimaze, nuko mbwire n'abazarira ndetse n'abiranze ko mu gihe gikwiye igikorwa kizasohora. Erega nta gahora gahanze. Gusa uko byagenda kose amateka tugomba kuyagena kugira ngo ibibi bitazongera kutubyarira ibihunyira, cyangwa ngo amahanga yongere kudupfunyikira amazi atuzanira undi muntu nka Kagame. Inyandiko mbagezaho cyangwa kino kiganiro kirimo ingingo zinyuranye. Iya mbere ni umunaniro n'ubwoba bya Kagame, iya kabiri ni ibimenyetso by'ibihe, iya gatatu ni intambwe ikwiye. Umunaniro n'ubwoba bya Kagame. Nshuti bavandimwe, mu Kinyarwanda baravuga ngo ukuri ntikwica umutumirano, kandi ngo uvuze ko nyir'urugo yapfuye si uba mwishe. Mu gihe Abanyarwanda benshi batemera ko Kagame yakomeza kuba perezida w'u Rwanda, hari n'abandi bake ariko bafite ubukana burenze bamushyigikiye cyane ndetse bakamwogeza bikabije, ku buryo bamugize ikimana cyabo, aho ndetse mu buyobe n'ubujiji badatinya kumugereranya n'Imana nyayo, imwe ya Yezu Kristo, umuhanzi wa byose. Abo bamutaka ngo bahera ku byo yabashije kugeraho ku buryo butangaje, dore ko yavuye kure.
maze bakibeshya ko ngo nta cyamunanira. Nyamara ahubwo iyo ni nayo mpamvu nemeza kimwe n'abandi tubyumva kimwe ko Kagame ananiwe. Urebye aho yavuye hariya kuri Rubaga Road akagera ku perezida, ntugire ngo buriya ntiyashageshwe, ntugire ngo ntiyarangiye. Sinshaka kumera nkawe ngo suzugure umurimo yakoraga, nkuko aherutse gusebya abantu bamwe ngo baterura amakarito. Ahubwo ndagira ngo mbonereho mumenyeshe, kuko nzi ko atabizi, ko nta mwuga ugoryamye ubaho, ahubwo ko gusuzugura umwuga uyu n'uyu ari byo kuba ikigoryi. Nigeze kwishimira politiki ya FPR igihe bashyiraga mu mashuri ishami ry'ubumenyamuntu sciences humaines. Nibwiraga ko bizajya bituma hari ibyo abantu bumvikanaho ku buryo bworoshye, maze ya mvugo ngo ntagereranya igacika mu Kinyarwanda, kuko twese twari kumenya gushyira mu gaciro. Buriya se kuko muri FPR na bamwe babyinira abandi, nta numwe uribaza impamvu muri demokarasi bahisemo manda y'imyaka 4 ishobora gusa kwikuba kabiri bizira ubwa gatatu. Buriya kuko ntibiyumvisha n'impamvu umuperezida yagombye kuba ajijutse bihagije. None se niba nabize bazi ibyo bakora, bagakorera mu nzego zisanzwe kandi zikomeye, baba bananiwe gusa mu myaka 14, kuki Kagame simvuze ko ari injiji, kuko hari uwo nigeze no kubibwira anyibutsa ko ngo yahawe za dogitara nyinshi. Kuki nkawe umeze utyo avuye mu ntambara agategeka ahuzagurika igihugu kitagira inzego, ndetse na n'ubu bikaba kiruko n'ibindi bibazo, kuki atabananiwe nyuma y'imyaka irenga 15 mvuze mike? Si ikibazo nibaza, ahubwo nge ndahamya ko ananiwe, keretse niba muri iyo myaka yose ntacyo yigeze akora. Gusa birananigaragaza niyo wumva amagambo abavuga. Si amagambo y'umuperezida ufite gahunda n'icyerekezo, ahubwo nayo umuntu unaniwe. Asigaye avuga utugambo nk'utw'umwana w'umunebwe utigihe ahunga imirimo. Kandi uretse no kunanirwa ageza hananiza abandi. Ari nayo mvano y'ubwoba busigaye bumuranga, kuko yishisha buri wese akikanga igikomye cyose. Nanone aho kuvuga bya bipindi by'inkotanyi n'imishinga myinshi itazaza ya za Singapuru, amaze igihe adatuza kwikanga abazamutera cyangwa ngo bamukombore ku butegetsi, baba binyuma cyangwa se imbere mu gihugu. Aho gukora imishinga izamura igihugu, asigaye yirirwa agura ibitwaro, ari nako ahora yiruka amahanga ngo ashinga za ambasade zigamije gusa kuneka abo batavuga rumwe no gukeza ibihugu, ngo igihe byamukomereye azabone abamucira karurutega. Nubwo yafunze benshi mu banyapolitike batavuga rumwe, uheruka akaba ari Diane Rwigara, ubwoba ntibumushiramo, kuko byumvikana ko aho riteka abikanga. Kandi ni mu gihe bose ntibarya indimi, kandi bigaragara ko bafite abantu benshi babari inyuma, nubwo ntako abatagize ngo abantu babacikeho. Bityo rero hari ibintu by'ibimenyetso bigaragaza aho ibihe bigeze. Nibyo nise ibimenyetso by'ibihe. Burya ngo ibijya gushya birashyuha, kandi koko ngo ingoma y'ibyaye mama hari ibigiye guhirima. Ariko nanone burya umugabo atangiye gusaba uwo yimye ake kaba kashobotse. Hari aho Kagame nubwo yishongora yasigaye acungira kubo hambere yasuzuguraga bamwe Buruseli, yavugaga ngo Jupiter izaba mushoborera. Ikimenyetso cya mbere kandi gikomeye mu byo mvuga nuko abagabo b'ukuri bagezaho bakanga gukomeza mu kinyoma n'ubugome bwa FPR, bakemera gusubira mu buhungiro, kandi biyemeje n'ubundi kongera kurwanira ukuri n'ubumwe bw'abanyarwanda baharaniye kuva kera. Hano ndavuga bose bari ku rugamba nyarwo batagamije inyungu zindi, baba bahoze muri FPR
n'abandi bamenye ukuri kose ku by'u Rwanda. Ubukene buri mu Rwanda n'ikinyoma cyo kubuhishira nabyo ni ikimenyetso kiboneka gihamya ko ubutegetsi bwa Kagame budahagaze neza, kuko muri politike nyayo ubundi imibereho myiza y'abaturage n'iterambere rizira ubusumbane n'ivangura nibyo bibanza. Kandi uretse ibyo, Kagame yihaye guhindura itegeko nshinga afata ubutegetsi kuri manda ye ya gatatu. None urebye neza ubutegetsi bwe ntabwo buremerwa nyabyo, ari nayo mpamvu nyine agihanganye no guhiga no gutoteza batavuga rumwe, kuko bo nabo badashidikanya kandi bashishikajwe no kwerekana ko batemera ibyakozwe ngo afate iriya manda. Impagarara hagati y'u Rwanda n'ibihugu by'abaturanyi ni ikindi kimenyetso kiboneka ko ubutegetsi bwa Kagame bugeze aharenga, ukomeza gusonzera no gusahura iby'abandi akamaheru, dore ko ngo ari we wafataga iby'abandi akabyita iby'iwabo nkuko abigira muri Kongo. Ni impamvu ihagije no ku rwego rw'amahanga ko wagira utya ukabona agiye aka amini, cyangwa se kubera ubwicanyi ahakorera akisanga mu kagozi nka Charles Taylor. Guhungabanya ubusugire n'umutekano w'ibihugu bituranye, ndavuga u Rwanda na Uganda, biri mu muziro ushobora kumuviramo umuvumo utuma bamukomanyiriza agashyirwa mu kato. Ibisumizi bye yahoze abwira ko ari uharanira amahoro muri Afurika bikamutera imirwi bikamugabagabana. Ibyo kandi bitume tuzirikana ko ari we wirirwa akora amasezerano yo kugurisha no kwangaza abana b'Afurika. Uretse se bamwe acuruza na Isiraheli na za mpunzi za Libya ashaka kuvutsa nibura uburenganzira bwo gusubira iwabo. Umunsi abakongomani n'abarundi bari mu Rwanda bavumbuye ko batwawe bunyago, ngo umuhungu yirira agafaranga k'abazungu hazacura iki? Ahandi naho Kagame wirirwaga ari kumwe na Bill Clinton na Tony Blair, ubasigaye he? Nkuko nigeze kubivuga, yangara ashakisha uwamurahurira ngo abone urumuri rw'iyo yaba arimo kugana, kuko imishinga ye yugarijwe n'umwijima. Kagame à la recherche de la lumière. Noneho kandi hari ikindi kimenyetso kigaragazwa n'ibinyamakuru byo mu Rwanda, ko aho Kagame yibwiraga ko yashinze ibirindiro ubasigaye ahaba yihishahisha, n'indiri z'abanetsi be zikaba zisigaye zarajagajazwe mu bwisanzure. Igitso bye byaravumbuwe n'intore ze zigiye kurwibonera kuko zaramenyekanye. Magingo aya nkuko bivugwa na benshi, itekinika ryose rya Kagame yakoreshaga, dore ko ari nk'umunyeshuri ukopera, ryaravumbuwe ku buryo n'abaterankunga yajyaga akangisha ubu batangiye kumutera utwatsi, ku buryo nareba nabi na kaserumu kazafungwa. None rero mu bikorwa hakenewe intambwe ariko yizihiye twese. Mu Kinyarwanda iyo abantu bari mu kugenda hamwe berekeza hamwe bavuga ko bajyana. None kandi natwe niko tumeze, ni nako tuvuga. Twemeza rwose ko turimo tujya kwimika umuco mwiza iwacu, tugatsimbura ikinyoma n'ubwikanyize bya Kagame. Niba rero imvugo ari iyo, n'ingiro ni bimwe, maze tugendane koko. Abihuta cyane ndabumva rwose, kuko n'ubundi hagomba kugira abiyemeza bagahaguruka, naho ubundi ntawategereza umusaruro gusa atazindutse ngo ajye kubiba. Kandi nanone burya abantu bari ku rugendo ni byiza ko abihuta ari bo batanga intambwe, kugira ngo urugendo rutazaba rurerure cyane hakagira abahera mu nzira. Ariko ni nabyo byiza
ariko ni na byiza ko bagerageza kunyuzamo bagakebuka bakareba abandi, ndetse byanarimba bagatuza bakicara bakabarinda. Naho ubundi ntitwakoresha rya jambo kujyana. Mu Kinyarwanda banavuga ko iyihuse yabyaye ibihumye. Bityo rero ndashima ibakwe n'ijabo ry'abasore banyaruka, ariko ndanabibutsa ko kugenda usize abawe ntacyo ubujyanye. Mboneyeho gusaba rero ntawe ntunze urutoki abantu bose byabaye ngombwa ko baba batakigendana n'abandi kuko bumva bagomba kwihuta, kunyemerera ntibajye kure y'abandi, ejo batazaza bakayoberwa aho barengeye, maze bahura n'umwanzi kwikubitiro bakazabura ubatera ingabo mu bitugu. Nibuki igitekerezo cya Rwabugiri na Rwanyonga. Nubwo bahigaga, Rwanyonga yadatabara kare aba yarasanze umushi cyangwa umubisha Kabego. Nari ngiye kuvuga ngo umubisha Kagame. Yari gusanga Kabego yivuganye Rwabugiri. Mu rugendo ndetse no ku rugamba hari ubwo abihuta baza inyuma kugira ngo babashe no kuyamba abagenda biguru ntege. Hano rwose ndagira ngo sabe abo bose bihuta ko bagomba kwibuka ko aribo bafite uruhare runini mu rugendo turimo ndetse no mu rugamba turwana. Ndabasaba kandi ngo bareke kwiyemeza bonyine, kuko byakwitwa kwiyemera igihe cyose batera gutatana no kutavuga rumwe, kuko byaba byishe igisobanuro cyo kujyana. Kimwe n'abandi banyarwanda mu ngeri zose ntibabujijwe kugira amashyirahamwe bihariye kubera ibitekerezo bahuriyeho, ariko nanone birinde rwose kwihugika ukwabo, ahubwo nibaze begerane n'abandi, cyane cyane abo bigeze kugendana by'umwihariko kuko basanzwe babaza intambuko, maze ahubwo babe umusemburo utuma amashyirahamwe yose atutumbamo ingufu zo kwihutisha ibintu. Abagenda buke nabo nk'uko bivugwa ntibikange igitutu n'isibo ry'abandi. Nzi ko wenda kuri bo babyita gushishoza, ariko nabibutsa ko mu baromani bavugaga ngo ikintu wibajije watekereje washunguye neza haba hasigaye kugikora unyaruka. Gushishoza ni ingenzi mu bintu byose. Ushishoza agomba gufata igihe agasoma amateka, akagisha inama, agasaba umuganda, ariko ni byiza kwibuka ko aba afite n'inshingano agomba kugeraho. Mumbabarire munyumve neza, ariko mbaze, usanze umuntu yicaye aho atekereza akahatinda ntacyo agambiriye, ntiwamwibazaho ibibazo? Haba rero numva impaka ziri hagati y'abihuta n'abagenda buke zaba zifite ishingiro. Gusa nanjye ndibaza, nta nshingano abagawa kugenda buke bafite mu guhumuriza abihuta babinjiza muri ubwo bushishozi bwabo? Ariko nanone ndibaza, uwo mujyana yihuse ari wowe ufite ubushishozi, muri ubwo bushishozi bwawe nta buryo wamurinda impirita ugakoresha izo mbaraga ze mu buryo buboneye? Haramutse habayeho ubwumvikane buke, ubutane cyangwa gusigana, nushaka uvuge gusigana, icyo gihe nabwo cya gitekerezo cyo kujyana cyaba gipfuye. Abagenda buke cyangwa abashishoza nabasaba kwibuka ko mu ntego zigambiriwe harimo n'izihutirwa, ku buryo gutinda byara gukererwa ukazasanga amazi yarenze inkombe. Hano ndibuka amagambo y'umuhanuzi Bikindi ati, icyampa kana kari amanyama nkagira n'akandi kari amaguru. Mu gutabara ubushishozi ni ngombwa, ariko hakenewe no kunyaruka, kuko burya ngo uburyo bwiza ni ukuzimya umuriro inkongi itaraca igikuba. Nzagira igihe cyo kubisobanura neza, ariko ndatabaza abantu bose ko mu Rwanda hari kubamo jenoside ikorwa n'agatsiko ka FPR, kandi abanyarwanda
nibo bagomba gufata iya mbere. Ni ngombwa ko mu bihe nk'ibi abaharanira impinduka mu Rwanda bose bita ku byihutirwa, ndashaka kuvuga gutabara imbaga y'Abanyarwanda igiye gushirira ku icumu. Ndabinginze rwose tureke kugwa mu mutego w'abanyamahanga bitwaza iterambere. Nge sigaye nterwa ishozi n'isoni no kumva umuntu w'iki gihe yirengagiza agaciro ka muntu n'uburenganzira bwe akavuga iterambere. Ibyakorwa byose bitarengera ubuzima, ahubwo bikaburengera, numva bikwiye gusenyuka. Ku buryo rero gutinda utekereza niba ukwiye kurwanya uwubaka yica, mba numva ari ukugwa mu mutego w'abagurisha ibikoresho by'ubwubatsi. Aha naho ubushishozi bugomba kugendana no kunyaruka. Sinshaka kugaya ubushishozi dukoresha mu rugamba turimo, ariko mu rwego rwo gufatanya n'abihuta tugomba no guha agaciro igihe. Muri iyo nzira ndibuka igitekerezo cya Martin Luther King ku bijyanye n'amateka n'igihe. Kuri we amateka n'igihe bisumbye muntu, ariko umuntu uzi ubwenge kandi ufite ubushake aho icyerekeza amateka, kandi iyo abeza batabikoze bigakorwa n'ababi. Buri gihe kigora abakirimo kandi bagasiga amateka atari meza. Tugomba rero kumwigana, maze bidatinze inzozi zacu tukazihindura ibikorwa. We yaravugaga ngo I have a dream, ariko yaramanutse ajya mu mihanda atangiza imyigaragambyo. Banyarwanda, mu by'ukuri ikibazo dufite n'impaka dukwiye kujya si izo kwihuta cyangwa gutinda, kuko iki ari ikibazo cyakemurwa no gukorera hamwe. Bityo abiyemeza gutabara muze twishyire hamwe, dutora bihuta tubagenere gahunda. Abashishoza nabo bagira icyiciro cyabo, dukemure cya kibazo bakunze kuvugira ku rubyiruko n'abasaza ngo niba bato bamenyaga n'abakuru bagashobora. Ikibazo dufite ni ubujiji n'ubushake buke, simvuze ubugwari. Ndashaka kwivugira gusa bariya bose kubera impamvu maze kuvuga biranze bagaterera iyo. Birenze ibyaba abanyamahanga n'inyungu zabo. Koko ko n'umunyarwanda uzi ibibera mu Rwanda akamenya imibabaro y'Abanyarwanda, gusuzugurwa, gusenyerwa, inzara, kwamburwa ibyawe, ikandamizwa n'akandi karengane kose, yarangiza aho kumva izo ngorwa akirengagiza cyangwa akemera kugaragira umwishi wabo. Ndabyumva ngo agahinda ntikica kagira mubi. Nabo wenda sibo, nibyo umuntu aba yarabayemo. Ikibabaje ni ukwirengagiza agahinda kundi, nyamara mu Kinyarwanda nubwo bavuga ngo iyo amagara yaterewe hejuru buri muntu asamaye, baranavuga ngo iyo umuturanyi arwaje ibinyoro ucakarago, kandi ngo kiriye abandi kitakwibagiwe. Ubu se mu gihe gishize cyose hari utarumva ko agatsiko ka FPR kagizwe n'abantu bake bakora byose mu nyungu zabo n'izabo bakorera? Ni agatsiko gashaka gusa abayoboke bagakorera, bagafasha gukora amabi, karangiza kakabigarika, byarimba kakabagarika. Mperutse guhura n'umuntu ansubira muri ya mvugo y'abanyamahanga ngo mu Rwanda abantu barakennye, ngo abantu barababaye, ngo abantu barashonje, ngo ariko ngo hari amazu n'uduhanda twiza. Icyambabaje nuko yambwiye ko yize ibijyanye n'ubukungu, ngo ku buryo ntacyo bimubwiye, ngo ab'intege nke bazashira, ngo ariko ngo abandi basigaye babeho neza. Biteye agahinda. Ibyo ubwabyo narabyihanganiye, ariko kongeraho ko we n'umuryango we bibera i Burayi nicyo cyanshenguye.
erega abantu bose ntibagomba gukora politike, ibyo birazwi. Ariko uretse ko abatayikora ari nabo bakagombye kwamagana abayikora nabi. Njyewe rero numva ntawe ukwiye kwireba ngo yirengagiza akaga k'igihugu. Impamvu yari yo yose umuntu yakwitwaza nk'abavuga ngo na kera niko byari bimeze, nababwira ngo ibya kera si byo by'ubu. Erega ayo makosa yakozwe kera niyo dushaka guhindura. Si ngombwa gusubira mu mateka gusa niba ingorane dufite ubu zikomoka mu gihe cyashize. Tugomba, kandi ibyo bireba buri munyarwanda, kwirinda gusubira mu bya kera bibi, kumva n'aba amoko y'abanyarwanda, kwibeshya kutavuga ukuri, kwibeshya ko kutavuga ukuri ahubwo ukaguhakishwa hari icyo byakungura umuryango wawe cyangwa byakumarira ku giti cyawe. Guhakwa ni uguha ingufu ugukandamije ukamwemerera kubikora iteka. Abantu biranze bigize batereriyo bakagera aho bemera gufasha agatsiko ka Kagame na FPR, ntitwavuga ko turimo kujyana, ahubwo abo bari bakingiriza abashaka kwerekana imigambi mibi ya Kagame. Abiranze nabo tugomba kugira ubwihangane bwo kubumva, ariko tukagira n'ubushishozi bwo kubigisha. Byaba ngombwa tugashyiraho n'akanyafu ko kubahana. Kumva ko uko ibintu bimeze mu Rwanda ari byo kwihanganirwa, tukabona ko magingo ya Kagame atari we perezida ubereye u Rwanda, noneho ukarenga ukajya kumukomera mu mashyi ukamwogagiza, nubwo nawe ubwo asigaye abiyama, numva ntakwiye kubikubaza uretse ubwawe n'amateka igihe kizaza. Abitwara gutyo reka mbabwire akantu: kwirengagiza ibintu birimo akarengane ni uguhitamo kubogamira ku ruhande rw'ugukandamiza abandi. Kandi ibyo sinjye mbivuze, ni umusaza ukwiye kwizerwa Desmond Tutu. Hari undi wavuze ngo ufite amatwi yo kumva niyumve. Mbere yo gusoza ndagira ngo nshimire umugabo w'ubutwari wakoze urugendo mu Rwanda akareba byose, agahura n'abantu banyuranye, maze yagaruka akaza kuntuma ngo mburire kandi ntabarize abanyarwanda bari mu gihugu. Uyu mugabo yabifatiye igihe, aza kunshaka afite impungenge nyinshi, nuko arambwira atuzi ko ntakora politiki, ati kandi nawe nzi ko utari umunyapolitiki, ati gusa nzi ko wowe utinyuka ukavugira abaturage ukagaragaza ukuri. Nuko ati noneho hamwe nabo mukorana muhaguruke mbabwire, mukangura abanyarwanda kuko bamerewe nabi, bamaze gusubira mu buja n'ubucakara. Ati rwose mutabare kuko bimaze kurenza ibyo twabwirwaga ku ngoma ya cyami. Banyarwanda, banyarwandakazi, mu kwanzura simvuga amagambo menshi. Abanyarwanda bakunda amahoro, mureke mbere na mbere imvugo iyobya ngo ahaha abashaka gutabara u Rwanda ngo nibo bashaka kumarisha abantu. Abanyarwanda bashize, Kagame arabamaze. Kagame niwe wica. Gutabara ahubwo ni ukugira vuba, kuko yabigize igikangisho, abaturage yabagize imbata, abatwara nk'ingwate, ku buryo ndetse isi yose ikwiye gutabara nk'ahari ibyihebe cyangwa se imitwe y'iterabwoba. Ndasaba abanyarwanda by'umwihariko ko muri uno mwaka dutangiye bagomba kwima amatwi utugambo turyohereye numvise
Kagame yihaye kwivugisha ngo ayobye uburari. Iteka yigira nyoni nyinshi akareshya abantu kandi agamije kubarimbura. None se kuvuga abikorera amakarito uretse gusebya abandi no kurangaza abatamuzi, byatwibagiza ko yacuruje amagi. Ibyo avuga ngo akeneye kwicara mu ntebe z'ibyubahiro nabyo n'ukwigira nyoni nyinshi, n'ukubajijisha rubyiruko. Ahubwo nge numva ari no kugondoza Imana niba atarahicaye yarasibye. Ikinyoma turakirambiwe, kuko utazi ubwenge burya ngo ashima ubwe. Kwigira umuntu wambaye n'ukurangaza abatoya. Kagame n'umwicanyi yazamuwe n'ubwicanyi, ntacyo urubyiruko rukwiye kumureberaho. Umutwe ugeza umuntu ku ntebe y'icyubahiro ni umutwe w'ubwenge, si uw'ubugome. Kandi nta urusha Theoneste Niyitegeka, Victoire Ingabire, Deogratias Mushayidi, Berentari Ntaganda, Diane Rwigara n'abandi wenda batafunzwe ahubwo bagacirwa imahanga nka Faustin Twagiramungu na Gilbert mwene data, cyangwa se nka Pasteur Bizimungu wayihanuweho agafungwa agapfuka umunwa bigaciraho. Aho bigeze nabwira Kagame ko uburyo bwo kumukuraho ari bwinshi kandi ko igihe icyo ari cyo cyose bishoboka. Tugomba rero kumubwira uko bizagenda, gusa amenye ko inkoni ihira ikibatsi idahira ikibariro. Banyarwanda kazi banyarwanda, izo ngero zose tuvuze haruguru ziye zitwibutsa ko intebe y'icyubahiro atari kuba perezida gusa, kuko bariya nibo bari bayikwiye. Ari nayo mpamvu mbasaba mwese ngo muri uyu mwaka tugaragaze ko bariya nubwo bafunze ari bo bafite icyubahiro kurusha Kagame, maze dukora ibishoboka buri wese asubire mu mwanya we, ku buryo mu mwaka utaha hazaba bariya bose bazaba babohowe, Kagame ari ufunze. Mugira amahoro y'Imana. Murakoze.